ubundi igikona nicyo gisiga cyonyine gihangara Kagoma, ariko Kagoma nayo ikinda mu buryo buhambaye cyane. Dore uko bigenda: igikona gihagarara ku mugongo wa Kagoma, ubundi kikayifata mu ijosi. Kagoma ntigitakaza umwanya ihangana nacyo, ahubwo irambura amababa ikaguruka cyane ikagera ku butumburuke buri hejuru cyane. Igikona gitangira gukura umwuka wa ogisijene, ubundi kikarekura Kagoma kigahanuka butosho. Dore icyo wakwigira kuri Kagoma ni uko utagomba kujya uhangana n'ibisiga, ni uko utagomba kujya uhangana n'abakurwanya, ahubwo ugomba kujya imbere ukirukanka cyane ukagera aho batabasha kugera. Umwuka bashirana, imbaraga zikabashirana, bakakubona uhagaze ugasongera uko umusozi. Iyi ni Jatuyi TV, buri munsi dupositinga story. Kora subscribe kugira ngo ube update uko dupositinga story zahindura ubuzima bwawe. Naho njyewe ndi Jackson, Imana ikomeze kubarinda.